iyo mpamvu ntugatinye ngo abantu ngo babaye benshi ngo abanzi babaye benshi birakureba baba benshi bakarana na ku gitanda kubambanye benshi baba benshi bakara muri garderobe ukabura kubika imyambaro yawe ubwinshi bwa bigutwaye iki baba benshi bagafunga inzira uca mu isoko iwa muri salo kubabaye benshi hanyuma bigenda ute baba benshi bafunga ikirema amasengesho azamukiramo none se gutwaye ko bamvuze ngo bamvuze bakuvuze ngo iki bavuze make hanyuma barayavuga bigenute urusaku rwabuze barakuvuze se urazingama tiwakura barukurucwa n'ubusa Yesu arabikemuye ebeti ni muhumure mwebwe abanyizera nzabaha izina ridafite dosiye bari kwanuza amazina ubunise ayo twitwa twe turayakunze ntabwo tuyakunze nta ufite izina ridafite dosiye dufite izina ritazwi amasengesho nizo mbaraga zonyine zidafatika ariko zo zigafata ibifatika ariko ibifatika ntibifata amasengesho niba uri umunyamasengesho witegure gufata ibifatika binini amasengesho niyo yonyine ajya abasha kubona ibiriho n'ibitariho amasengesho niyo mpamvu uza gusenga usaba Imana ngo Mana unkoreho Imana ikavuga ngo nkukijije umwingo kandi umuhogo wawe nta n'inkorora n'ukuruhumeka neza nta kibazo ariko kuko wasenze amasengesho akabona umwingo amasengesho ajya abona ibyo abantu batabona ukaza gusenga ngo Mana nkoraho ideni rirangire amasengesho agahita abona ucika akaboko Imana ati nduwiteka kabukonda karinze amasengesho abona ibyo abantu batabona ukaza gusenga zi ahukomoka mu muryango w'iwanyu ukabizi neza ukabwira ngo ma ningira amahirwe nkazabona byibuze inzu uko izabiri kose muri Kigali nanye nkagira ubutaka nzagushima amasengesho ukaza gusenga usaba inzu muri Gasabo muri Nyarugenge muri Kicukiro amasengesho agahita abona Kanania Canada tugiye gutegeka inda zitabyara nivuga indi itabyara umenye ko na uri ingumba ku kintu udafite uri ingumba niba udafite amafaranga uri ingumba ku mafaranga niba udafite inzu uri ingumba ku nzu ukagira ubwoba ngo abanzi babaye benshi ubwinshi bw'abanzi niwe mugisha wawe buryo gize ingora ngira abanzi bake niba ufite abanzi bake bigusaba gusenga amasengesho menshi ufite abanzi benshi bigusaba gusenga amasengesho make ukarya cyane uratuza kuko ubwinshi bw'abanzi ni amaboko akomeye ya Imana igiye gukomeza guha abanzi iyo utabonye abanzi ntukomera bishoboka none se ko Imana idafite channel YouTube izashyiraho izina rye ngo ryogere izaryogeza gute igushakira abanyamakuru itazahemba utazanahemba amasengesho ni imbaraga zitera igihombo Rwanda Reveni ntizikurikirana zitera igihombo Rwanda Reveni ntikurikirana ziteza ibiza Rwanda Reveni ntihagire itegeko kandi byabaye ibimenyetso birahari ko ibihombo byabaye ariko nta satana aragusuzugura ufite ama etage utabara udakoresha mashini satana akagusuzugura akagukubita inkonje Satana aragusuzugura ufite abana batuye muri Amerika bahembwa menshi bakagutuza heza Satana akagusuzugura nukuri kwima ariko yo yinjiye agasanga depo hariya akabona ni depo y'amase
avugira kure nk'imbwa y'umusega, yivovotera kure nk'imbwa y'umusega, ariramata ariko ari akarongo atarenga, hari umurongo atarenga. Imana kugira ngo ihaguruke bisaba urugamba rukomeye. Igisasu kimwe ntabwo cyatera Imana guhaguruka. Ibisasu icumi ntibyahagurutse Imana, yoreza amarika bakaza kubizimya. Ariko iyo yabonye hahagurutse za drone zidafite abapilote, iravuga ati mu byihore ndigirayo. Haleluya. Kubashyitsi nitwa Ningira Vincent. Mana iduhana umugisha mwinshi. Buriya njya ngira ikibazo cy'ibintu nkunda nkabona ntazabibona byose. Nkunda gucuranga cyane, ariko nkabona igihe nzabyigira n'inshingano mfite nkabona biri kure, ariko ndabikunda. Bura nawe umucuranzi avuza piano neza ndicara, bura nawe yacuranga mwese mugatuza nkamureba gusa, negerana n'Imana cyane ndabikunda pe. Ngakunda kuririmba, nari mbizi ijwi rirasaza bitewe n'uno muhamagaro. Dusome umurongo umwe cyangwa ibiri, hanyuma iyo mirongo yombi tuyisengiremo. Urumva imirongo ibiri ntabwo nza gutinda ahangaha, ntabwo ndondogora. Igitabo cy'abacamanza igice cya 15 umurongo wa 18 wa 19. Abacamanza igice cya 15 umurongo wa 18 ndetse n'uwa 19. Twahageze. Abadakundana na Bibiliya, urupapuro rwa 248. Abantu bose si inshuti na Bibiliya. Haranitse ngo agwa umwuma cyane atakambira Uwiteka, aramubwira ati wadukirishije ukuboko k'umugaragu wawe, none inyota iranyishe ngwe mu maboko y'abatakebwe. Ariko Imana ifukura iriba irehe, amazi aradudubiza. Nuko amaze kunywa, umutima usubira mu nda, arahembuka. Icyo cyatumye hahimbwa Enihakore. Hari rehe na bugingo n'ubu, abashe gusenga tuvuge ngo amen. Ngo sinshoje, tugiye gusenga rero. Aleluya. Mu bumbe bira ntabwo nongera gusoma, tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Amasengesho gutakambira Imana ngo Imana idukoreho. Igira ute? Icyama umwuka arakamfasha akabagenderera. Asifiwe Yesu. Umwuka abagenderere ntimurangare. Abari gusoma murekeraho, telefone muzima umwanya ho gateya, muse nk'abanganye ho gakeya. Telefone ni kimwe mu bintu gifite imbaraga kuri inosi. Abahanga batangiye kuvuga ko telefone ari umugore mukuru w'isezerano kuruta uwo mwasezeranye. Urumva nyine aba n'umugabo, ko telefone iragudeturuna wicaye ku meza, umugore cyangwa umugabo akavuga uri kurebana muri chati, siso wanyu sinyokora umesi muyomba ntaki, gusa ukumva uri kurebamo ukumva umutima uraho. Izo ni izindi mbaraga utamenya hano ziri, sibyo? No mu rusengero mwihangane, muri ino minota mike isigaye ku kirengarenga cy'umunsi turebe ko Imana yadukuraho tugatahana umunezero mu izina rya Yesu. Amen. Bibiliya iravuze ari ukuntu aka kantu bwashize kavugaga neza gafite amavuta menshi. Hanyuma Bibiliya iravuze ngo atakambira nde Uwiteka. Atakambira Uwiteka.
unyumve vuga ibintu bice dusenge bibutse ko gusenga kugira ute gusenga simbivuga sicyo kinzanye ko mvuga kanu gatoya amasengesho niyo yonyine ajya abasha kubona ibiriho n'ibitariho amasengesho niyo mpamvu uza gusenga usaba Imana ngo Mana unkoreho Imana ikavuga ngo ngukijije umwingo kandi umuhogo wawe nta n'inkorora n'ukuruhumeka neza nta kibazo ariko kuko wasenze amasengesho akabona umwingo amasengesho ajya abona ibyo abantu batabona ukaza gusenga ngo Mana nkoraho idene rirangire amasengesho agahita abona ucika kaboko Imana ati nduwiteka kabukonda karenze amasengesho abona ibyo abantu batabona ukaza gusenga zi ahukomoka mu muryango w'iwanyu ukabizi neza ukabwira ngo ma ningira amahirwe nkazabona byibuze inzu ukwizabiri kose muri Kigali nanye nkagira ubutaka nzagushima amasengesho ukaza gusenga usaba inzu muri Gasabo muri Nyarugenge muri Kicukiro amasengesho agahitabona Kanania Canada kavuga ati mu Rwanda na n'ubutaka none centimetre ubutaka nzago ahubwo mbonye utuye Canada amasengesho abonye Canada mu muryango nta muntu uragira ute uragira icyamu munsi none amasengesho twaje gusenga agahishura umugambi w'Imana ku buzima bwacu amasengesho kabiri amasengesho niwo mutungo wonyine utabikwa ino ntabwo ubikwa ino amasengesho ntabikwa ino kubera icyo atabikwa ino ntabubiko bwayo kuko amasengesho akora 24/24 kandi na sisteme zijya zibura netwaka zigapfa nese nagira ya kubikuza amafaranga avuga ngo netwaka yanze ugataka niyo afitemo ntiyabikwa ino rero kuko yo amasengesho akora mu mutima tatuze ntashobora gutura ahantu netwaka ibura atura mu bwami aho netwaka zira zikora iteka ryose amasengesho amasengesho ndafashijwe amasengesho nizo mbaraga sonyine zibaho zidafatika ariko zifata ibifatika chama mukanyu amasengesho nizo mbaraga zonyine zidafatika ariko zo zigafata ibifatika ariko ibifatika ntibifata amasengesho niba uri umunyamasengesho witegure gufata ibifatika binini abashe gusenga batere haleluya amasengesho arafata ibifatika amasengesho ni imbaraga zitera igihombo Rwanda Reveni ntizikurikirana zitera igihombo Rwanda Reveni ntikurikirana ziteza ibiza Rwanda Reveni ntihagire itegeko kandi byabaye ibimenyetso birahari ko ibihombo byabaye ariko nta tegeko elekipa la standolai ezimandra nta tegeko rizabikurikirana amasengesho hegeranijwe imitungo imaze kutangwa ku buzima bwawe wasanga ari myinshi barayitanga igapfa ubusa ariko bazahombera ubusa kubera ko amasengesho abana b'Imana batera haleluya amasengesho
Satani yagusuzugura ufite umugabo ukoza akagukarabya mu gitondo na saa sita na nimugoroba akakwita sheri shushu akarabo uduki twose Satani akagusuzugura akagusuzugura akagutuka akayagukubita inkonje mu mutwe akagukubita inkonje mwicanye akagukubita inkonje ufite fiance ugukunda ugusokana akagura mushikati ne byose akakukubita inkonje Satani aragusuzugura ufite ama etage utabara udakoresha mashini Satani akagusuzugura akagukubita inkonje Satani aragusuzugura ufite abana batuye muri Amerika bahembwa menshi bakagutuza heza Satani akagusuzugura nukuri kwima ariko yo yinjiye agasanga depo hariya akabona ni depo y'amasengesho avugira kure nk'imbwa y'umusega yivovotera kure nk'imbwa y'umusega ariramata ariko hari akarongo atarenga hari umurongo atarenga hani wite stafari epina wira ramina ngo wapero sharireno ni hidi shiri wili kita labina ngo emando kipra fosandia harumu rongo atarenga kukoya bonye ama senjer arasakuriza kure nk'imbwa y'umusega ari fofotra aratera ubwoba hakurikiyo ariko yibeshye harahatarenga yabonye amasengesho nicyo gitumye umaranye imyaka icyo kibazo sibyo urusaku rwacyo gusa se byatumye ibyo bitamanuka igihe byivovote ko atari bice bibazo mubanye wambaye ikanzu yanga kumanuka ngo byasakure wikwita fondote nigufate make up ntijaho tujanisha bikemera hari umurongo atarenga ariko mana yewe hari umurongo ariko mana abana b'imana bajeshuru batere haleluya hari umurongo atarenga sibyo kuvuga gusa sibyo amagambo gusa ntiyaharenga hari reba imyaka uturanye nabyo warimutse biranga biragukurikira mu isi bugiyemo ukajya ngo bigufasha kwishyura inzu ariko ntibigira isoni uhindura karitsiye bikizana upakira imodoka niba bizana amaguru ariko murajyana sibyo urusaku byakugeza ute hari aho bitarenga iryo tangazo ritanzwe ati namenya amakuru yanyu hari aho mutazarenga muzivovoteraho mishare mwivovote kore mariage mwivovote curuze mwivovote nje mu kazi mwivovote ninjire muvuge nje mu masezerano mukubita gatoki kandi ninjire mu kimana yavuze karame papa haraho bitazagira ute bitazarenga bisakuze gusa hiryo hiryo gusa ariko araho bitazagira ute hariya gusa biga iyo mpamvu ntugatinye ngo abantu ngo babaye benshi ngo abanzi babaye benshi birakureba baba benshi bakararana ku gitanda
kubambanye benshi baba benshi bakara muri gare drobe ukabura kubika imyambaro yawe bwinshi bwa bigutwaye iki baba benshi bagafunga inzira uca musoki wa muri salon kubabaye benshi hanyuma bigenda ute baba benshi bafunga ikire amasengeza azamukiramo none se bigutwaye iki ko bamvuze ngo bamvuze bakuvuze ngo iki bavuze make hanyuma barayavuga bigenda ute urusaku rwabuze barakuvuze se urazingama tiwakura barukurucwa n'ubusa Yesu arabikemuye ebeti ni muhumure mwebwe abanyizera nzabaha izina ridafite dosiye bari kwanuza amazina ubundi se ayo twitwa twe turayakunze ntabwo tuyakunze nta ufite izina ridafite dosiye dufite izina ritazwi amasengesho amase ntimukagire ubwoba ngo abanzi babaye benshi ubwinshi bw'abanzi ni wowe mugisha wawe buryo ugize ingwara ngira abanzi bake niba iyo ufite abanzi bake bigusaba gusenga amasengesho menshi iyo ufite abanzi benshi bigusaba gusenga amasengesho make ukarya cyane iyo ni formula idahinduka ni ukuri ntukabyitiranye iyo abanzi babaye benshi Imana ibigwaye ikiruhuko gabanya kwiriza ubusa irinda ibyaha urye cyane ukarabe wisige yogosheje uhorane freshe abanzi niba babakeya oya biragoye kumbona nsa nabi biragoye uteze ute gute mwabaye iki niko mubaye iki abanzi babenshi ongera inge cy'amasengesho va mu masengesho uratuza kuko ubwinshi bw'abanzi ni amaboko akomeye ya Imana igiye gukomeza guha abanzi iyo utabonye abanzi ntukomera bishoboka none se ko Imana idafite channel YouTube izashyiraho izina rye ngo ryogere izaryogeza gute igushakira abanyamakuru itazahemba utazanahemba icya kabiri Imana kugira ngo ihaguruke bisaba urugamba rukomeye igisasu kimwe ntabwo cyatera Imana guhaguruka ibisasu icumi ntibyahagurutse Imana yoreza amarika bakaza kubizimya ariko iyo yabonye hahagutse za drone zidafite abapilote iravuga ati mu byihore ndigira sinzi niba munyumvishe sinzi niba munyumvishe barakora icyubahiro cyayo ubwayo uko kingana ntabwo cyemera guhagurutswa n'abantu 50 50 ni bake ntabwo bahagije ndajya ngo nguhanure ibintu bikomeye ku buzima bwawe abanzi 50 ntibahagurutse Imana bishoboka 50 marayika Mikayiraje ijoro rimwe yose yabasoza ibyo ntibitera Imana guhaguruka iravuga ati marayika ubwo bicyoroshye jyayo kugira ku rwego ivuga ati noneho Kicukiro bamumenye Remera yamumenye Kimironko Nyarugenge umujyi wose uwitwa umurozi wese uzi kuvuga wese bose bahagurukanye amacumu Imana twicaye imbere niyo yonyine yonyine igihitishwa ikakirema yarakirema ikagi ikomeza njye nimubona nishe ngatuza mba napfuye burya iyo mfashijwe sinyeganyega mera nk'umuntu wapinze ibintu uriko mba nashirinda Imana munyumve vuga iki kintu kuwiteka niyo yonyine
yonyine igira ikintu irema iyi maze kukirema kabiri iragi ni wo mwihariko wihariye ku mana nta wundi mwami ubaho urema aba Abantu si bicho bibi none si myaka mu
munguni y'umurimo agafuka akabwira imana ati ma winibiba agira amahirwe kugira ntibaje kubisarura bisarigana kwariye umwana wanetuye ukaba umwana ubuse koko nzabyeka birya n'umugabo wanjye ntiwumvishe n'umutima umuntu wanjye atangiye kwaka wana imana umugoro igukorera imana igukorera haleluya mukamana ngo akomeza se umunsi ngo amalayika w'umwami imana aramugendereza ngo amusanga ari guhinga No, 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 no,
umurumaga nuko kwima yasenze kabiri gusa yasenze mu gitama cyo ta mu gitekerezo ta eta anasenga Simon ngo imutaba aho ariko Imana iramwumva kambaye ku mateka ugakye dusenye iri jambo ry'Imana dusomye Samusoni aha ni mu gihe yaramaze kwica abafitiya igihumbi busera ariko iteka ryose satani akaba ugiye kwakira
igisubizo akagikwita ukongera ugataha ugahora mu buzima budahinduka igisima cyurakizi kakinjyana urayizi ayimurayazi makunyamurayazi kanyarayizi jangwane bavuga mutabare ku mazi ashushe nakonje hose urahazi ku marembo y'ijuru nta muhanuzi utazi ureba wese yakurebeye ufite ikiganza igishushe n'igihoze n'icakazuyazi byose byakugezeho nta hanakudakate ariko ubuzima bwawe buhora guca kuriseleka ikuruziga guhinduka uwo ni umwuka mubi izi mbaraga ni imbaraga zipangisha gakondo satani izi mbaraga zitwara umuntu ibyiringiro zikamanyisha gusenga zikamanyisha inzu y'imana bantu n'amasengesho bati ni musenge narasenze yacizemo wasigaye igendere yayo nka buri cyo mvuga ubusigare yakugiye wewe nanjye urangiye wewe ni ukuri ngo ntubaye ibyarashize nta kibi cyakubayeho ni uyu mwuka w'abafilisitiya ukwangisha gakondo satani akwangisha gakondo ikabiriha burya nta mugabo wanga umugore we nta n'umugore wanga umugabo satani yahage akwangisha urugo rukabiriha urugo ukaruvamo ukaruta ukagenda hirya y'iyo gakondo utaye nta yindi gakondo uzabona iruta gakondo uvuyemo nicyo gitumye umunyabwenge niho ni satani rwanda gakondo yawe perwa kugeza igihe satani abatera kunanirwa abatari barananirwa baravuga ati ibi bimaze iki tuzahora dusenga tuzahora tuyiha ngaho twambitse imfubyi
kazi mafu satana kwa anje kakono kabuga ati ngibyeze bacuhanije wasenze ke kinini uryama ku makaro uryama ku butaka urya mwishamba sasamuri shiraho tapi matera hariya shebo katre musi hariya figo hafi hariya ujuriri mano wango yikubita hasi gihumura umugore ati humura wipfa humura wipfa turapfuye ntaho wajya urafute tutabyaye umwana imana ivuze ndashaka guhanura umuntu umwe hano muri riteraniro ndaguhanuriye mwisi na rya Yesu imana mana afasha abantu buve bakira ubuhanuzi pera mwana si kiganza niba mwicaranye mubwire ngo ntacu uri bube isezerano rya imana ryenda gusohora ntacu uri bube ntabwo uri bumware ntacu satana gutwara abakoni kwa nacho bagutwara abanzi nacho bagutwara hari isezerano rya gusohora hari isezerano imana isoje hari isezerano imana isanye ibyago bigiye kuguhunga kuko imana izanye isezerano iyo ndwarira kurekura abanzi baratsindwa kuko imana ije gusoza isezerano ababyakiriye banyitabe haleluya icyo ni isezerano ntacyo waba icyo yavuze kitarasohora ntacyo bukeye bwaho nihuta senge mukamano warasama asamye murabizi y'abadamu basamye baratinze kubyara niba hari ikintu kibaryohera kuruta kubaha impano nuko wabaza ko batwite aho kujya ngo muhe kado mubaze ati ko mbona wakeye uratwite ibyo birutwa ko wamuha bazerisha yimwime kumubaze ko atwite gusa akeneye kumva ijwi rituma afunguka igikomere kigashira atangira kuzajya asura abaturanye bwati burya nkunda ibishyimbo nkunda ibishyimbo bitogosheje nti na dodo zitarimo umunyu utangiye kurobanura si ibiryo byagenzuta nti nyine urebye narahuzwe hari ukurumva narahuzwe mbese ariko ma ariko ma icyamu no mugoroba indi tabyara ene pia sholima perishadrome estakina tugiye gutegeka inda zitabyara nivuga indi tabyara umenye ko na uri ingumba ku kintu udafite uri ingumba niba udafite amafaranga uri ingumba ku mafaranga niba udafite inzu uri ingumba ku nzu niba udafite imodoka uri ingumba ku nzu ariko uyu mugoroba inda yasibye yose irabyara inda yose irabyara tera haleluya indi irasiba kubyare buke Samusoni aravuka nihute nsenge buke Samusoni aravuka ngo avutse baramwishimira avutse baranezerwa avutse agasuzuguro karara nkira ngo uwo mwana uvutse ngo akora ku mutima wa Manowa Manowa ngo agarukane ibyiringiro ngo akora ku mutima muka Manowa nawe agarukane iki ibyiringiro uyu mugoroba ndaguhanurisha mpagaze mu butware mpabwa n'Ima mpagaze mu mbabazi z'Ima mpagaze mu maraso ya Kristo mpagaze mu ijambo ry'Ima Imana ivutse Imana ivutse isezerano Imana ivutse isezerano rituma ibyiringiro bigaruka Imana ivutse isezerano rituma imiryango ikugarukira byakiruta haleluya imeni kuta istanima imani ivutse isezerano ivutse isezerano rica rivuka abazimu bagapfa mu ipaki pana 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 yo nukuri kwima ine wati salabina foreas imana ndayumvishe imana iri muri iteraniro nayumvishe akabyara imana igivutse isezerano abadayimoni bagapfa mu mapaki pana adapfa umwe umwe oya igakubita ipaki igakubita irindi paki igakubita induseni igahitana ariko ma uyu mugoro imana ivutse isezerano abadayimoni bapfe mu mapaki abadayimoni bapfe begeranye ndahanura isezerano ndahanura isezerano abadayimoni baze gupfa begeranye nyitavuga cyane haleluya akira bagapfa begeranye agapfa maduseni wa pana kamwe
Samusoni aravuka arakura. Umva kanu kanyoheshe. Ngo ageze imyaka 18. Ngo abyiyumvamo. Abwira sena ati papa. Inziko aho dutuye atiriho gakondo yacu. Ndumva nkumbuye gutembera. Muri gakondo yacu zatimuna na handi. Aturajya kugira ute. Navukiye mu buhungiro. Ariko nkeneye kujya aho twahose. Isezerano ryo rije rigusubiza muri gakondo ngo arahaguruka aratembera ngo ageze itimuna ngo akubitane n'umukobwa aramubenguka agaruka abwira senyenye ati burya muzi byabaye nti nahuye n'umugeni ntiwamukuye itimuna amafilisitiya ati ntibishoboka ati niko bimeze baramwigisha ati ntibikunda baramuhendahenda aranga ubwashize ku cyumwe twari kumwe ndababwira ngo Imana igushakire impamvu urabyibutse Imana igushakire iki ngo icyatumye Samusoni abenga ku mukobwa w'umufisi ngo Imana yashakaga impamvu ku banzi bawe Imana ishaka impamvu reka nkubwire Imana igushakire impamvu muri gakondo ushaka kwinjiramo igushakira impamvu muri gakondo birashoboka yuko ibiro byawe byakenerwa muri gakondo ushaka kujya tuvuga ngo mu kazi dufite dukeneye umuntu ufite ibiro bingana gutyo ufite amaso bihura n'impamvu yawe ingano yawe yahinduka impamvu muri koma muri kampani ivugo yawe yahinduka impamvu muri kampani uburyo cyuseka uburyo cyureba uburyo cyusenga uburyo kiwambara byahinduka impamvu muri gakondo yawe uyu mugoroba Imana igushakira impamvu muri gakondo ushaka kujyamo umuntu umubyakiriye ahaguruka tere haleluya ruva hari ibintu Imana iremye igushakira impamvu gushakima igushakima gushakima ngo bamwingingira gushaka umukobwa we barabya arabati ntabwo mbyemera nabe ngusuriye ngo birangira bemeye kugira ute kujya kumushaka bajya kumukwa ngo bari mu nzira bagenda kuko umunaziri atari yemeye guca mu mizabiru umizabiru ntabwo byabyemewe ntibaca mu mizabiru ngo sena nyina bemera guca mu mizabiru ngo ariko ngo arakikira ngo akikira imizabiru ngo ayikiki ngo ahitahura n'intare ngo ahita yica ayisigaho ntiyabibwira nyina nasa ngo bikomeza gusaba no gukwa ahari mu ijambo ry'ubuhanuzi rivuga ngo intambara zose urwanye ntukazitangaza bamenye intambara zose urwana nazo ntukazitangaze oya zirwanire mu ibanga uzitsindire mu ibanga wikubite ka makeup ukubite makeup wambara agakweto karekare ufate ishakoshe ufate ishakame ugende mu muhanda abantu nibakubona babona uri gutwenga babona ukeye babona usa neza nusubirayo wongere urwane rwanire mu ibanga ibisubizo nibimara kuboneka uzaza ku mugaragaro ubabwe ngo nimureke babwire cyagiye mwambonaga nambaye neza nite makeup nari ndimo ndwana n'intare ariko ubu yaratse haleluya tugatangaza intambara zose tugatangaza intambara zose tugatangaza intambara zose cyukiri zubika ngo arishekekera iyi ntare yari yishe yasobanuraga Kristo ntega amatwi tugende bukeye ngo bavuye gusaba no gukwa asubirayo ageze kwa hantu ngo aca kuri ya ntare asanga yaje mu iki ubuki yahaciye haciye iminsi itatu yarasobanuye iki ibintu bitatu intare nyuma y'iminsi itatu n'ubuki bye bisobanuye ngo Kristo azapfa muri we have mu buki bushushanya ubugingo gatatu azamara gatatu mu gitondo
mukuru asohoke mafesha yarahanuye Kristo zasa baragenda barako mu mateka yabo y'abafisiya iyo basabaga umukobwa no kumukwa byose byarangiye ntabwo mwahitaga mutahana wamusigagayo ikindi ukazafatene cyangwa intama ukazajya kumuzana haciye amezi cyangwa umwaka amusigara ta buke bwa Samson afata ihene haciye iminsi ajya kureba umugeni we ahageze asanga umugeni we bamushingiye pare pare wa Samson niwe bamushingiye Samson avuga ate none wabagirana ntacyo mutima uzabundega impamvu yabonetse yo kubitura ibyo mwankoreye impamvu igiboneka Imana igahora kubanze bawe ngo arazamuka Samson igitangaza no kuri kw'Imana ngo afata imbwembwe 300 azizirikaho ivuma ry'umuriro azohereza mu bishanga 150 byingano z'abafilisitiya nanjye ndabahombye muri uyu mugoroba munkundire mpanure munkundire mpanure ndumva umwuka w'Imana nyemeza guhanura uyu mugoroba enara sharibanis uyu mugoroba satani nabambaribe umukoni ko nukuroga umukoni ko nukuroga ndohereza y'umuriro utwica ahantu hafi imbaraga utwike ariko mana nyiringa bawe hafi imbaraga zikurwanya imani hatwike mu izina ryande chais yo soko y'imbaraga zikurwanya hashe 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 turatwika mu izina Yes imbaraga ziturwanyiriza imiryango abisoko zinzo mbaraga turatwika mu izina Yes imbaraga ziturwanyiriza igihugu aturuka iyo soko turatwika mu izina Yes ngo atwika ingano ngo abafisi ababyumvisha ngo barebye ibibaye baravuga ngo ntaho ndubikosa ni Samson warongoye umukobwa w'Itimuna ngo bahera kwa sebukwe bica sebukwe bica na nyirabukwe bica umugore n'umugabo ngo batera abisiraheli ngo bagihinguka ngo abisire bababonye ngo baza babatakambira ngo ni iki kibazanye ati ntaho ndushaka turashaka Samson adutwika ingano nimu muduha muraba amahoro nimutamuduha turatwika igihugu cyose turabasigamwe turabasiga ntanu mwo kurokoka umva igitangaza cyabaye nume mwo kabyarama Yesuwe ye gusoza mbabwire ngo bitatu bikomeye Imana igiye gukura muri iteraniro bitatu bikomeye bigiye kuba muri iteraniro ngo Samson ngo bari baza ahantu asengera iki kintu cyambabaje mushumba ngo bari baza bari bazingwana kuri imbaraga ko ari mu gitare cya leta mu bintu tufite biturwanya n'abantu baziho dukura imbaraga n'abazi ko tujya dusenga 21 n'abazi ko tujya n'amasengesho ya saa 9 z'ijoro n'abazi ko tujya twigobeka no mu butayu ibo babe babwa afitse ati muhumure ahari turahaza ngo acumi na kangura musanganira baravuga ati Samson ngo abakubise amaso ariko Samson igitangaza niwe mugabo umwe afashwe n'ibihumbi 3 bitatu nibyo byagiye abasore bino banure 3000 bya kumufata ngo abakubise amaso aravuga ati nimumbwire muje kugira uta baravuga ngo nta kintu kituzanye tuzanywe no kugufata tukakuboha tukagushyira abafitsije murumve ikintu kimbabaje iki cyambabaze no kuri kw'Imana imbaraga ufite nizo kuza kumfata ukamboha ukanshyira umwanzi cyangwa imbaraga ufite zakabaye zinshyigikira tugatsinda umwanzi koko bene wabo nibyo nashyize kuri stati nabishyizeho
bene wanyu nibo babi bene wanyu nta muntu uje kuvuga nabi ni mwene wanyu tabandi batudindije ntabandi baduhemukira ni bene wacu bavuga butumwa bagenzi bacu ni bene wacu nibo babi nibo badusebya nibo batwandagaza nibo baturagesha nibo batugira amashari nibo baduha satani ni bene wacu patashaka ngo itore zamuke ni bene wacu inde mu Kristo se warwanya umushumba ramurwanya se ngo ashinga itorero bene wacu kuriya ngo dukavuga ngo twigisha ngo twahanura ngo koyamba bene wacu nibo babi hari umugabo mwavuze ijambo nkunda yaravuze ngo abarozi nacyo badutwara arabisobanura aravuga ngo kuko abarozi ni imbwa ngo naho twebwe turi ibyana by'intare kuko Kristo ni intare mu muryango wa Yuda natwe twibara umunabi turi intare abapagani ni abana ba Satani aravuga ngo bene wacu rero ni udutare dutoya nta imbwa niyarwana n'intare ntibishoboka nta nyamaswa yahangara intare kada umurozi niyangara intare ntibishoboka bene wacu nibo babi intare ntoya muri twebwe zifite imico nk'iyi mbwa zitwe intare ko zifite imico nk'iyihene nk'iyimbwe kandi n'udutare dute dufite imico mibi tutuvuga tudusebya bene wacu two dutare duto nitwo dusenya ingo zacu nitwo twica mariage nitwo tuzimya nitwo tuduharabika n'udutare duto ariko dufite imico nk'iyimbwa naho bariya baroroshe twabarya nk'abarya imitsima kuko Uwiteka twishimiye twabarya twabaribata ntabwo wabirukana isaha imwe oya bariya iminota icumi wapfukamye baba bamaze gutatana abapagani iminota itanu warambitse inda hasi baba bamaze gutsindwa ariko ikibazo ni izi ntare dusangira amaraso ni izi ntare dusangira ijambo ry'imana ni izi ntare dufatanya gusirimba ni zine dufatanye ibihuru nizo mbibene wacu nibo batuboha bakatudadira nibo babi batuboha bakatudadira paza abazi imbaraga ziri nibo batuboha bakatudadira amaguru ntagende ibiganza ntibyakire kubera iki twasangiriye ku mbehe imwe twicaye ku meza amwe data yavuganye natwe twese mureke abohoke bene wacu nibo babi dusangira imbaraga dusangira igaburo dusangira amasengesho dusangira niba ture tubana mu magurupe tujyanana mu ivugabutumwa nibo batuboshye nibo batudadiye nibo batuma tudatera imbere naho abandi byari byoroshye kubatsinda kibazo nibo batudadiye kibazo nibo batuboshye kibazo nibo batwandagaje kibazo nibo batuvuga kuko baratuvuga bagatanga ibimenyetso mumureke baratuvuga bagatanga ibihamya baratuvuga bakava ngo twari kumwe mu yitatu imana yabisobanuye duhari kandi koko reka batudadire iyo tugendana nabo abantu batubona tugendana abantu batubona tubana muri korali ibyo bazavuga bazabyemera baratudadira wabihakana ute ubu mugozi nagushyira wabuhakana gute bavuga ati mutumishi umuhanuzi umukozi w'imana ntiyakubeshyera ibyo avuga nibyo izi ntare ni zo mbi agushinja inzoga akakwambika vide ntabwo babihakana bazi ko tutabeshya intare tubana ni zo mbi
induru zituma abanyamahanga badukoba bakavanga imana yanyiriye ko mucyagagurana kwa mwangana iyo mana muvugirie ni zanare zanduye imico nk'inyamaso isombi uyu mugoroba ndagira ngo tuze gusenga tubwire imana iminyurura abadayimoni batubohesheje baciye mu ntare tubana imana yitegeka ishike nibo babi sonare n'izombi sonare n'izombi n'izombi imigozi nashira ku mushumo wayimubohora sibyo ijuru ryaterana gusa none ni gute imigozi yanshiraho ninde wayimubohora avuga buryo kidukundana tumaranye imyaka n'inshuti nta utabizi uze duwari aranze uwunze aze duwari bazi ko turi inshuti magara imigozi namubohesha namudadira pe namudadira yajya kwisobanura ati ceceka ceceka uravuga iki sivensi wabivuze umukozi imana umuhanuza udutare tubana dutoya twanduye mico nitwo tubi nitwo tubi nitwo tubi nitwo tubi sonare nihute nsenge baramuboha ariko yavuze ijambo ryiza nakunze barakorewe nimuhumure nimuhumure yababwiye ngo mwebwe ubwanyu nimunda ariko ntacyo muntwara ngo ntacyo tugutwara icyakora turakuboha tukudadira nzababwira buryo kibadadira nekubitindaho bitatwara igihe kinini nzababwira icyo kibadadira ngo aremera baramuboha baramudadira ngo bamushyira abafilisitiya ngo bakimubona ngo bamusanganize urusaku nk'urwo uhagaze mu kano kanya bamuvugiriza urwamo ntiyari afite ijambo ntiyari afite kirengera ntiyari afite umubwira ngo impore ntiyari afite ngo komera ngo samusoni areba uburyo abura nta muntu imbere nawe bene wo bakamutabaye niba bamutadiye niba bamutanze bene wo bakamusenge niba bari kumusebya mwene so yarashwe wakabaye umusengera ntiwakamusebeje mwene so yananiwe wakamusenge ntiwakamutaranze mwene so yarashwe wakamusenge ukamwomora ntiwakamuhaye rubanda samusoni ngo ashaka kirengera arakibura urusaku ruramugota ngo ariko yamana imana idatenka abantu reka nkubwire imana idatenka abantu bene wanyu baguta bene wanyu baguhana bene wanyu bazagusebya bene wanyu bazakuvaho bene wanyu bazakwibagirwa bene wanyu bazagutega iminsi ariko imana ntabwo imana ari umuntu ntabwo imana itenka abantu ntabwo imana izagusiga ntabwo imana izakureka ntabwo imana izakwibagirwa oya bazagusiga ariko muzagumana bazagusebya ariko izakuvuga neza bazagutega iminsi izaguha imyaka hashimwe imana yuko imana idatenka abantu si nk'abantu mana ntabwo ari umuntu ntabwo imana imeze nk'abantu ntabwo imana imeze nk'abantu muzagumana bagute ariko imana muzagumana bazaguteranya kwa muyoma ariko ntawe uzayiguteranya humura mana ntabwo imeze nk'abantu abantu bazagusiga mu kibazo ariko izagumana nawe imana ntabwo imuntu ari umuntu imana ni inyarukundo imana ni inyabuntu bwinshi hashimwe imana hashimwe imana yatugiriye icyizere ikaduha umurimo wayo uzagenda n'abantu bagute ku nzira ariko ntabwo izaguta ku nzira ntabwo izagusiga ntabwo izagusiga ntabwo izaguhana humura ntabwo izaguhana
ntabwo izakubera umuturanyi mubi, ntabwo izakubera umubyeyi gito, ntabwo izakubera inshuti y'indyarya. Wayahumura abandi bazagukomeretsa, ariko ntabwo izagukomeretsa, izakomora, izakubikira ibanga, izakuvugira, izakuvuganira, izagutangira ubuhamya. Bazacukura inzobe izazisiba, nugira hadashoboka izabikora, izagutunganyiriza inzira, izategura amarembo. Anasu mani dahana mani dakoze isoni mani yo kwiringirwa. Ako kanya mu rusaku rwinshi umwuka w'Imana muzaho. Imana ishimwe, Imana itabara no mu rusaku. Murimbyi yuza umwuka wera aravuga ngo ni Imana yo mu misozi, ni nayo Mana yo mu bibaya. Ntabwo igituye mu ihema, ahubwo ituye muri twebwe, iri kugendera. Muri urwo rusaku urimo ndatangaza intsinzi, mu rusaku wicayemo ndatangaza intsinzi. Iminyururu yose n'imigozi bari bamubohesheje ngo iradohoka iracaga. Koma mureke duhanure, mureke duhanure. We uyu mugoroba hanurira ubuzima bwawe, hanurira ibyawe, hanura wizeye, birongera bibeho. Borobohora amaboko yawe, tangariza abadayimoni, ubabwiye ngo imigozi yose bari baramuhesheje iradohotse. Iyi migozi iradohotse, imigozi iradohotse, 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 iradohotse. Iyari iboshe amaguru, iyari iboshe amaboko, iyari iboshe amaso, iyari iboshe amatwi, iyari iboshe umutima, iyari iboshe ubugingo, iyari iboshe amasesera, iradohotse. Tera haleluya. Ako kanya ngo bakiri muri ibyo byishimo, ngo ahita abona urwasaye. Mana mpera mwene si ikiganza umuhanurire, nukureka mbabwire, kambabwize ukuri, mbarahiye ukuri ko ishobora byose. Imana yo mwijuru uyu mugoro, uyu musano, nukuri tanze ubutsinzi, nukuri ragutunguye. Reka mikubwire byizere, ntabwo mbeshe, ndi imbere y'Imana ishobora byose. Akira ubuhanuzi buvuye ku Uwiteka. Uyu mugoro Imana iranezerewe, ano masaha mukoze ku mutima w'Imana. Kano kanya tunyeganyeje intebe y'ijuru, Imana ifashe icyemezo mu rusaku wari urimo. Dore Imana iguhaye ubutabazi butunguranye, Imana iguhaye urwasaya. Dore urwasaya ugiye kwicisha ibigeragezo, urwasaya rukuvana mu rusaku. Akira urwasaya, akira urwasaya, rugukijije abanzi, rucecekesheje urusaku. Tera haleluya. Kwamaze kubica igihumbi bose ngo agumwuma wananiwe gutakambira, ananiwe, yarananiwe nk'uko unaniwe ma, nawe urananiwe ma. Usigaye uzasibye gusirima no kurambura amaboko no kurira, kuvuga ntayo ugifite, warananiwe. Amarira yadushize mu gihanga, twarariza arahora, ahora tudatatabarwa. Twasenze yitwije ubusa, turananirwa, tugezeho tuguye umwuma. Yo bwira Imana ati, Mana we, wandinze guseba muri COVID, none COVID yararangiye, uremera mwari
wandinze kumwana nta ndumushomeri none ubu mwane wandinze kumwana narakumenya wandinze gusaba naramenye ijambo ryawe wandinze kwandagara nyiri umupagani none ubwo nzi gusenga urabyemeye ngwe mu maboko y'abapagani yo urabyemeye cyamunaribe urabyemeye mfushe urabyemeye nsenye urugo rwanjye urabyemeye mpombe koko urabyemeye banyirukane ku kazi urabyemeye abana banjye bicare nibite urabyemeye mbumupfakazi urabyemeye nsirwe urabyemeye urabyemeye mana ya urabyemeye koko mana urabyemeye urabyemeye mana urabyemeye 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 mana abwati mana we mbabarira ntuwemere